kuzamura ati gusenga tubita turabihagarika arambwira ati rega impamvu nsenga uko umwuka ntegetse atesa n'uje ubona n'abapapa iyo mu rusengero turi gusenga ko njamba kora ku bintu imbere ahuko umubiri wose kugitsina uko Imana ntegetse niho mbikora hari igihe Imana ibinyeretse uburwayo hafite cyangwa inyeretse ikibazo gihari sengero z'iki gihe nyine hari igihe zikomeretsa abantu sinsengero nabazikoreramo kuko ubundi urusengero ni inzu ntacyo rutwaye urusengero nagiye kwa kabiri woherize nyine wensenga Imana yarize ndagenda nicara mu iteraniro ndasenga wabonaga ari nk'umuntu w'umupasiteri ufite amavuta usenga nyine nk'umuntu ufite icyaka cyo gusenga pe umva nange rwose umuntu twasengana cyo mvuga mukiri muri studio azamuye intoki ku gitsina yakoze kuri mayo cyangwa reka da yazinjize mujemo imbere mu ndani muri system mu imbere yazinjize mu imbere ahubwo icyantangaje nuko twagiye no kurya kandi agiye kurya ubugari nkabona ntako arabyo mu azamu ashyira manura neza ndani yinjiza intoki yinjiza intoki neza urumva umuntu yagusengera uhumirije kumbe nyine nari mumirije ariko we yarakanuye ntago uko bisa kose ntago arasinziriye Studio ubwo yari ifunze. Studio yari ifunze. Sega Imana yarize rero ntago nange ubu ngubu ndamenye ikintu asenga. Nange nagiye mbona ari umuntu usenga. Asebye abantu mu rusengero abapotere ntimugasengera ntimukajya. Nkavuga nti twabonye umuntu. Namazina arababwiraga. Hari abantu bavuga ngo bagitwaza ngo basenga amadayimoni ngo ba Pastor Claude ngo bande benshi ngo ba hari umumama noneho yajya akunda kuvuga. Uwo mumama ngo ni Mignone, mama bita Mignone. Apotre Mignone. Apotre Mignone. Yaramubwiye. Ngo Mignone ngo ha ibintu abantu bitenge ngo yango ugize utengo kubera ngo ibintu byinshi. Ako tukavase kucya kunda gusebanya kandi senga. Tukava rero hari igihe umuntu asenga ariko akagira kamera yanze kureka. Nanze abaga amafoto nyina ambwira ngo irari ryamufashe. Yari kurongora amafoto se hanyuma irari gakara. Ntabwo mbize ibintu by'abagabo ko mu bitwara uko mu birwanyu mu kontrola ntabwo nkuzi. Gusa yanze abaga amafoto ambwira ati irari ryamfashe. Reka tubashimire mwebwe mwese mudahema kudukurikirana umunsi ku wundi. Iyi ni Kaze TV Rwanda. Wowe utameze neza uri mu Rwanda, uri muri East Africa, uri muri Afrika, mu bihugu bitandukanye, Zambia, Mozambique, Malawi, South Africa, mu Kameruni, ibihugu bitandukanye muri Aziya, mu bihugu by'Abarabu mwese za Dubai turabasuhuje, ibihugu by'Uburayi Schengen, Ubwongereza, Canada, Amerika, Australia turabasuhuje, tubahaye ikaze. Wowe ugiye gufungura iki kiganiro bitewe n'isaha ukifunguriyeho, tukwifuriza igitondo cyiza cyangwa se umugoroba mwiza cyangwa se amanywa meza. Ni Pastor Claude muri kumwe rero ku Ikaze TV Rwanda, kuri kamera hari Prince. Nkuko mubibona rero ntabwo turi hahandi dusanzwe dukorera ibiganiro byacu, ahubwo twafashe urugendo turagenda tujya ahantu abantu rero twagiye si ngombwa ko tubavuga, ariko kandi tubabwire ngo ni mu karere k'u Bugesera hafi y'umujyi wa Kigali, niko twababwira. Turi kumwe rero n'umudamu, murabubona ni umudamu, iyo nzobe ni yawe cyangwa wisize amavuta bita mukoroko? Oya, inzobe ni yanjye. Tuguhaye ikaze. Ndabashimiye cyane. Bakwita nde? Seruza. Bakwita Mukeshimana Vestina. Mukeshimana Vestina ni umukino, umudamu ni umukobwa. Ni umudamu, ufite abana batatu, umudamu wibana. Yego. Mu buzima busanzwe. Ariko ntabwo ricuruza. Ndi mu rugo kubwo impamvu nyine ubushomeri hari igihe butera cyangwa umuntu agahomba akicara mu rugo. Yego. Ubushomeri hari igihe butera cyangwa umuntu agahomba akicara mu rugo. Vestina, abantu tubaze tugushimire kuba waraduhamagaye, uraduhamagara tugira uti hari icyo nifuza kubabwira ku bakozi b'Imana b'iki gihe. Aho usanga bamwe biramata babwiriza ubutumwa bagaragaza ko ari abakiranutsi, abandi bakabita abanyabyaha, nyamara kandi aribo banyabyaha ba mbere kuri social media. Hanyuma uyu munsi wa none Vestina, tubanze tukubwire ngo warakoze kuduhamagara, tuguhaye ikaze ku Ikaze TV Rwanda. Warakoze cyane. Vestina, ufite abana batatu. Nabo wishugurikiye ku ruhande cyangwa washatse umutware? Washatse umutware, turananiranwa. Yego. Biba ngombwa ko nyine ndera abana.
mu buzima busanzwe nyine ni ibintu bizwi ko umugabo n'umugore bananiranwa umugore akarera abana yego mwari mwarashyingiwe oya twa twarashakanye bisanzwe yego mwarahuye murakundana muribanira mwarahuye turakundana twibanira bityo nyine biraho yego uyu munsi wa none biragaragara yuko uyu munsi wa none biragaragara yuko hari abantu bashobora kuba bakurikiranye hanyuma bashobora kuvuga bati Vestina yavukiye he ibintu nk'ibyo Vestina yavukiye mu Ntara y'Amajyaruguru mu Karere ka Burera mva mu Karere ka Burera nje gushaka umutware tuba mu mujyi wa Kigali yego tuba mu mujyi wa Kigali tuza kuba mu Bugesera turananiranwa turatandukana birasanzwe nk'uko umuntu ananiranwa n'undi bagatandukana bagakomeza ubuzima bidasanzwe nk'uko umuntu ananirana n'undi hanyuma hakabaho gukomeza ubuzima ushakana na papa w'abana mwashakanye ryari twashakanye 2014 ubwo niwe wari ukiri umwana muto oya nari mfite imyaka 21 use ntuzamwijwi wari ufite 21 imyaka y'ubukure yari yemewe hanyuma 2014 mutura muri Kigali twatuye muri Kigali Biranga Kigali mu Karere ka Rubwa mu Karere ka Kicukiro hari mu Murenge wa Gahanga Biranga bimarije kwanga dutura mu Bugesera mu Bugesera naho Biranga turatandukana ariko nguma mu Bugesera yego usigarana abana yego usigaranye abana papa w'abana se iyo urebye mwapfuye nk'iki kintu cyatumye kuko hari abantu babakeneye kumenya ingo z'iki gihe zubatse zite ni gute abantu batandukana biba byatewe n'iki hari igihe rero ubuzima bwanga ukabona abantu ntabwo bari kumvikana bitewe n'ubuzima iyo mutari kumvikana bitewe n'ubuzima rero amakimbirane aba benshi mu rugo yego iyo abaye menshi mu rugo ugashobora kubasha kuba watandukana nawe kugira ngo mugirane ibindi bibazo birenze murabikora umwe agakomeza ubuzima bwe n'undi agakomeza ubuzima bwe ni muri urwo rwego ibindi nibyo mu nzu ni amabanga y'urugo yego ibindi nibyo mu nzu ni amabanga y'urugo hanyuma Vestina abantu babibwiye harya iyi nabibwiye wabwiye ko yitwa Vestina Mukeshimana Vestina mu mabanga y'urugo ibyo ari byose ushobora kuvuga uti nige wabangamiye umutware cyangwa se umutware yarambangamiye kuko iyo abantu batandukana aba hari umwe wabaye igitera ariko ntabwo twaje kubangamirana cyane birenze ni ibintu byabaye nko gushakana nk'imiryango ibona ko nyine itashakaga ko umuhungu ashaka umugore badashaka muri urwo rwego famiye y'umuhungu ntabwo yashakaga ko umuhungu wabo ashaka ntabwo hari mbese urabona ko hari igihe abantu bagira bakigira ibintu byo kuvuga ngo turashaka kuzana umukobwa kwa runaka cyangwa kwa runaka ariko bigakomeza bikababamo yego kugira rero ngo mwubake umuryango imiryango idahuje ukabona biragoye cyane ku buryo umugabo ashobora gukora ikosa utamuregera iwabo ku buryo yagukosereza ukabura uganyira muri urwo wabona agahinda kagiye kuzavuga uti kagiye kuzakwica ukavuga uti rero ndabona n'ubundi nta rugo mfite reka mureke yego abana bameze bate abana baraho bari ku mashuri yego ariko nyine ubuzima buba bukomeye ariko nubwo bwakomera nyine turakomeza nyine tukarwaza nubwo biba bitoroshye turagerageza bakajya ku ishuri abiga ni bangahe higa babiri cyakoze kano muri iki gihembwe ntabwo kigeze kwiga kubera mu minerevare kano kamwe gato nabonye byanze abandi babiri abaribo bajya ku ishuri kano ngomba nkarikiye mu rugo papa w'abana ntacyo bafasha se papa w'abana urumva umugore n'umugabo iyo batabana gufasha abana bari abari ibibazo nuko ubwo rero muva mutandukana
abana uragize uti abiga ni babiri umwe niwe utiga umwe ntabwo yiga naje kugera gutya nyine umwana mu minervale zirabura mbugira ku ishuri ariko kubwo ikibazo naye nahuye nacyo singero z'iki gihe nyine hari igihe zikomeretsa abantu sinsengero naba zikoreramo kuko ubundi urusengero ni inzu ntacyo rutwaye nyuma yaho se umutware azi ko umwana papa w'abana azi ko umwana atiga arabizi ko umwana atiga kurumva ntago yabatishye minerevale kavuye umwana yagiye ku ishuri hanyuma wowe amaze kuba ese yabafite ibyo akora byatuma ukavuga uti ibyo byose ni ubushake kutishyura umwana ishuri byatewe n'ubushake cyangwa nawe nta bushobozi yifite nawe sinamurenganya ashobora kuba nta kazi kuko wenda yakoraga ibiraka ashobora kuba yabonekera ku uyu munsi ntabona amafaranga yo kwishyurira umwana akaba yabona yo kurya yego mbese uruhande rumwe sinamurenganya kuko ubuzima nawe ntabwo buba umworoheye nawe umeze neza ubwo niba ishuri atishyura abana ishuri aho baba kurya nabwo urumva ni ibibazo kurya aba ari ibibazo ariko nyine kurya aba ari ibibazo nyine nawe urabyumva ariko tubaho nyine bigoranye ariko nyine nawe urabyumva iyo umuntu ari mu rugo nta kazi abana bakeneye kurya minervale y'abana bakeneye koga bakeneye isabune bakeneye amavuta yo kwisiga na mama wabo ndayakeneye ubwo urumva nyine ntabwo ibibazo byabura Vestina mbere y'uko ushakana n'umutware wawe wakoraga iki navuye mu Ruhengeri naracuruzaga urabona hari ukuntu hari amasoko y'i Bugande hino y'imipaka nararanguraga imyenda za cyanika Gisoro narangura imyenda inkweto mbese urumva twashakanye ubuzima bumeze neza kuko narakoraga Burera hari mu karere ka Burera mu murenge wa Rugarama yego hari ubwo ni hafi y'agahunga kabarashe ni hafi y'agahunga kabarashe yego muri uko gucuruza wacuruza gukira umukobwa cyangwa uri n'umudamu waracuruzaga ndi umukobwa naracuruzaga ndi n'umudamu nza kubihagarika ariko nyine yego ubuzima burakomeza n'umugabo nyuma yaho naje kubihagarika bitewe no kubyara no gutwita yego ariko ntandukanye n'umugabo kubera kurera abana ndongera ndacuruza yego nkajya ndangura nkazana imari mu mujyi wa Kigali nkaranguza nkongera ngasubirayo ubuzima burakomeza ndacuruzana cyane ariko nyuma naje guhomba muri covid amafaranga aragenda arayoyoka arashira agenda gake ngenda ndwaza ibintu biranga byanze nyuma yaho rero hari ukuntu naje kujya kuri YouTube mba mpabonye umugabo usenga bita Nsenga Imana Elise rwose nashakaga agakiza cyane cyane numva ashaka gusenga nk'umuntu w'umubyeyi numva ashaka kwegera Imana cyane ndamuhamagara ndamubwira nakubonye kuri YouTube ku Isaro TV ariko ndumva ashaka ko dusengana ariko hari ikintu naje kumubwira ndamubwira nti rero hari umuntu dukundana mu rwego rwo gukundana rwanjye nawe nta kintu tugamije usibye nk'ikintu ni nk'ibintu by'icyaha ku urumva kuba umugore n'umugabo bakundana nta kindi ni icyaha cy'ubusambanyi yego ndamubwira rero nashaka icyo kintu nk'utusengera umuntu tugatandukana agakomeza ubuzima nkikorera nk'uko nabundi nari nsanzwe nkora nkamureka inyungu nari mufiteho nkazita nkazirika ngakurikira Imana numva ko nta mutima unshinja nta cyaha nta kintandukanya nayo nyuma yaho rero yaje kumpamagara arambwira ati uzaze kwa kabiri ku rusengero urusengero nagiye ku wa kabiri uwo Nsenga Imana Elise ndagenda nicara mu iteraniro ndasenga wabonaga ari nk'umuntu w'umupasiteri ufite amavuta usenga nyine nk'umuntu ufite icyaka cyo gusenga pe umva nanjye rwose uwo muntu twasengana
nyicara mu iteraniro yageze nyuma nko masaa 7 saa 6 uvuga ngo niwe waguhamagaye niwe wampamagaye wewe waramuhamagaye nge naramuhamagaye kuri telefone kuri telefone telefone yawe wari kuye he naye nayikuye ku Isaro TV Isaro TV ubwo ni canoye eh kuri canoye yego ubwo nyine narahambwa rero kugusenya kuri telefone ntago byakunda wari wamubwiye ibibazo byawe naye namubwiye ibibazo byanje gusa ntago byari nibazo byinshi rega ibihombo no kuba umuntu ari umushomeri bibaho ni ibintu bisanzwe ariko nyine ndamubwira ko hari ikintu ushaka kugira ngo nsengere by'umwihariko narakimubwiye kuri telefone ndamubwira icyo kintu ni ikintu cyananiye hari umuntu ufite dukundana ariko ndashaka kumureka ngasenga mbohotse kuko ntabwo ari umuntu twashakanye w'umugabo ahubwo ndumva ashaka kumureka nkabohoka nkumva ko ndi umuntu wigize ariko ukansenye Imana ikampa akazi ndumva mfite cyaka nakazi kuko ndashomereye mfite abana ngomba kugaburira mfite abana ngomba kwishyurira ishuri muri urwo rwego naragenda icara mu rusengero nimara kujya mu rusengero byagenze nka saa 7 saa 8 gutyo arampamagara bahagaze mu rusengero abaravuga terega hari umuntu hano waturutse ahantu mu kare ka Bugesera wa mamaga yambwira ngo musengere ku cyaha cy'ubusambanyi ese yaje avuga gutyo yaje ariko yarandebaga duhuza amaso mu rwego rwo kugira ngo ntakoze isoni umuntu mukuru w'umupasiteri mu rusengero ko ne namuhamagaye ndavuga ati naje ati haguruka ndahaguruka numva ko mpagurutse ngasengere ahubwo nari mpagurutse ngo numve ko hari ikindi kintu amagurukirije navuga se ko naje ngansengere reka mpanguruka nsengere narahagurutse ntabwo yansengeye ahubwo yaravuye ati uyu muntu twakaguye kumufasha andi mutima ati seko ibingibi nibyo atangiye kumfasha kandi namubwiye ko ikintu ne namubwiye ikintu turi babiri abivuze imbere y'itorero ariko ndi umanganya nyine yavuze kuri umusambanyi ndi umanganya mu iteraniro nta hanuye kandi wari wabibwiye oya ne nayo umubwiye ntago yari ahanuye twa twavuganye kuri telefone urumva umuntu usenga hari ikintu kiba gikukomanga ku mutima ukavuga nubwo nsenga iki kintu ariko ntabwo ari cyo ngomba kukihana nka kirandura yego ngasenga mbotse urumva narahagurutse bitangisha amafaranga amafaranga ngo yo kugira ngo bamfashe ngo mbone akazi ariko mu byukuri amafaranga nubwo yitangishije ntabwo nzi ngo amafaranga yayitangishije yashyirahe ntayo yaguhaye oya ntayo yampaye ntayo yampaye gusa ko atajya asaba abana amafaranga oya ntayo yampaye gusa hari umuntu wampaye amafaranga inote 5000 undampereza amafaranga 15,000 undi nawe arambwira ati nzaguha 10,000 ubona amafaranga yo guhera aho urangura icyo gihe nari umushomeri ayo barayampaye mu ntoki ubwo ayandi uvuga ya Elize nayahe ayandi ntago hari amafaranga bamuherezaga bavuga ati turi kumufasha ayo mafaranga ntago ari avuga ko yayampaye ariko nta n'igiceri cy'5,000 yampaye ntago nigeze mbonaho n'igiceri cy'10,000 Elize nayo yaguhaye oya ntayo yampaye gusa ntayo yampaye gusa icyo yaje kunkorera yampaye seta aho ngaho ku rusengero iseta iseta bwarasize icyumweru iseta ndaza mfata mu gishoro nakoresha gake kimaje gukendera ndaza ndarangura ndarangura ndangura amakarito make atari munsi yane n'utuji twabana n'akaji k'abantu bakuru ndacuruza mbona ubuzima burakomeje yego yego nyuma yaho rero ubuzima bukomeze ndacuruza ndasenga numva ko nyine ndi gusengana n'umuntu turi kumwe turasenga pe nyuma yaho rero naje kubura umwana mvuye ku rusengero tukiri ku iseta Elize niwe waguhaye iseta cyangwa nyiri urusengero niwe waguhaye iseta Elize niwe wampaye iseta nyiri urusengero aza kumubwira ati hazajya haba akavuyo k'amasuku amasuku twasenga uwo munsi ngatanga 2,000 byo gukora isuku nyiri urusengero ni kwabwiriza ni wa mutegetse ko tugomba kujya tuhakora amasuku noneho 2,000 nkabitanga naba nabifite hari undi muntu wahabaga w'umukristo uwo munsi akayantangira agakora umuntu oya sinamusubizaga yayantangira nk'umuntu ubona ko ndi gukomeza ubuzima ndi gushaka ubuzima akayatanga nabo nayabonye nanjye nkatanga bagakora amasuku amatuwarete ibintu nk'ibyo ibyo bintu twabitangaga buri wa kabiri yego buri munsi wa buri wa kabiri twarayishyuraga
mbuze umwana nari mvuye ku rusengero icyo gihe nataga nka saa sita saa tanu urumva ubuzima bwari bukomeye naranguraga amazi narangura amakarito menshi akaba n'amafaranga nagurije abantu bikaba ko ngombwa ko ngomba kuyamara amazi kugira mbone amafaranga nza gusubiza abantu bangurije ndacuruza ndacuruza aza kubura nyina arabura nitabaza nk'umukozi w'Imana ndamubwira se pasteri umwana namubuze arambwira ati umwana nimba wamubuze waza tukamushyira kuri YouTube tukareka umwana twamubona naragiye nko ku munsi wa gatatu umwana abuze naragiye ngerayo ndavuga uko bisa kose ni ikiganiro tujye gutanga ariko mu by'ukuri tugezeyo abana bari muri studio yarabasohoye ndikanga gato ubuze umwana umwana wari wamubuze ute yazimiye ku ishuri yazimiriye he oya umwana yari namusize mu rugo kora nta mukozi nari mfite umwana ajya gukina yego agiye gukina arazimira aragenda afite nk'imyaka ingahe afite imyaka yujuje imyaka 9 ariko yarafite 9 ntabwo ari yakuzuye imyaka 8 ariko umwana w'imyaka 8 ntiyabirwa hata ntabwo yabirwa hanataha urumva umwana we reka niba hari abantu bamujijishije yaragiye buraya akurikiye abandi bana bakamushyira mu burara ukumva ahantu twamusanze yageze mu wundi murenge utaruwa hano Bugesera iyo taruwa hano mu Bugesera twamusanze Kigali yego yagiye amagana he ubwo twamusanze za gahanga kuri rugo ya gahanga yego hanyuma rero ubwo ni guterize yamenye ko wabuze umwana naramuhamagaye ndamubwira mfasha gusenga nabuze umwana rero ntabwo yambwiye ngo turasenga ahubwo arambwiye ati ngwino tumushyire kuri YouTube hashize iminsi 3 iminsi 3 naragiye tumushyira kuri YouTube nagiye nkigerayo nanditse ko tugiye kumushyira kuri YouTube hari agasitidiyo kaba iwe mu rugo kwahirize ubwo atura he ubundi atuye igikondo hasi uciye zantuza sejemo ukagira ahantu kuba Yehova aho ngaho nihatuye kuba Yehova gato hazamutse nka metero 20 yego nagezeyo numvaga yuko nibura studio ishobora kuri nko mu mujyi oya nasanze ari agasitidiyo studio iba mu rugo njiramo numva ko wenda tugiye mu rugo bisanzwe ntabwo rero gutekereza ngo ni ibindi numva tugiye gushyira umwana kuri studio ukuri nuza kuri YouTube cyangwa hari ku mbuga nkoranyambaga amfashe kumushaka yego hari abana nasanzemo abana nabasohora arabwira ati mujye hanze nigikaho ahamugate dusenga yasohoye abana muri studio yiwe muhira igikombe muri studio yiwe iri igikombe abana bari abana biwe cyangwa oya bari abana b'abasore ya manza yabigishaga imbya simbizi bari abana b'abasore barimo barimo baracurangaga ntabwo nzi ibyo bari muri studio ya Elize mu rugo igikombe mu rugo n'umudamu yari ahari ariko umudamu ari mu rugo rwo mu rugo atetse kuko ni inzu ebyiri ari studio hari n'inzu abantu nuvuga ngo ni mu gapangu ni mu gapangu yego hanyuma hari inzu abamo hari n'inzu ibamo studio kwayo iyo ibamo studio rero ngo ni nacyo cyumba cy'amasengesho ni nacyo cyumba cy'amasengesho ubwo yari gutwaye mu cyumba cyo gusenga na studio byose twagezemo tukimara kugeramo nari nambaye ikanzu ifite isakoshe irimo igitenge wari wambaye ikanzu ifite isakoshe irimo igitenge arambwira ati rero reka tubanze dusenge mbere y'uko tujya ubwo ikanzu yari ishya gite yari ikanzu ndende ntabwo ari ikanzu ari nabwo ubonye imini yari inzu akagendana oya yari ikanzu rwose ndende y'ibazi nayo inambaye y'umukara kuko ni nawe ni iy'umukara kuba wari wambaye ibazi se ni iki cyatumye ugendana igitenge kandi nta mwana wari ufite urabona umugore ibisanzwe igitenge umuntu w'umubyeyi igitenge iyo wicaye ugomba kwicara n'igitenge cyangwa ukagikenyera kuko si byiza ko wari gukenyera igitenge ku ibazi iyi ugishyiraho kuko n'ubundi ugiye gutaha ugikuraho ugikuraho ari nk'icyo kugira ngo kirinde rega nubwo aba ari baza umuyaga ushobora no kuyihuha yari pasuwasi oya ntabwo ari pasuwasi ni umuco uba mu muntu kuvuga agakenyera igitenge agiye gusenga nk'umubyeyi gitenge bamwe ati kihorere ndabase ko ntajya nsenga ntakenyeye igitenge waretse ati oya kihorere amubwira ati ntacyo ubwo nkireke akimara kugira ngo dusenge arambaza ati warose iki yakubajije icyo warose ngo warose iki ako kantu karanshanjije cyane ndavuga ngo narose iki se umugabo kucyambaje ngo narose iki ndamubwira ati nigeze kurota umuntu w'umugabo naturiye ambwira ngo turyamane
ndamurota buke kabiri ndongera kumurota mbona ari wanje muri saro ndikanga ariko ngeze nyuma ndotoza umuntu inzozi azi ndotoje nze murontoje arambwiye ati ko umuntu imana yakurega ko ntagakiza gahamye afite arambaza ati se uwo muntu ntabwo ari umuntu winaha ndambwira hoya umuntu mu majyaruguru dusano dusengana ntabwo azi uwo muntu ate dusenze kabira arambwa atari karabatari nje ndavuga ati ntabwo ari wowe kongi ati ntabwo ari nje umva umutima urambwa ati mubwire ko ari wowe ntambwira ati ni wowe arambwira ati ni nje none se nibura aba barandebye ukankunda cyangwa nibura ukangirira irari ubwo muri muri studio yi muri studio muri babiri turi babiri ndamubwira hoya sinjya ndeba umugabo wanjye ngo mwifuze iyo mico ntayo njya ngira wari ubizi ko afite umugore nari mbizi ko afite umugore kuko tunamusize hanze umudamu wa Elize uramuzi umudamu wa Elize ndamuzi ni umudamu muremure w'igikara wirabura umudamu wirabura wa natirere mwiza rwose amajipo nari nambaye wari wambaye ijipo imbere ye nambaye ikanzu y'ibaza imbere y'ibaza si wari wambayemo n'ijipo oya nambaye ikanzu yonyine ubwo nyine ni ikanzu yazamura kimara kuzamura ati gusenga tuhita turabihagarika arambwira ati rega impamvu nsenga uko umwuka ntegetse atese n'ujya ubona n'abapapa iyo mu rusengero turi gusenga ko njya mbakora ku bintu imbere ye ahuko umubiri wose ku gitsina uko imana integetse niho mbikora hari igihe imana iba inyeretse uburwayi uhafite cyangwa inyeretse ikibazo gihari ubwo nyine ndavuga nti gusenga reka tubireke twarabiretse dusanga bashwanyemo gato ariko tudashwanye nyine turi umanganya nk'abantu ndavuga bishobora kuba byaba simbizi uko umwuka ugenda sinkuzi ndabiceceka twakoze ikiganiro tugikora ikiganiro ikiganiro turagisoza yewe uranangaburira iwe mu rugo ariho bitewe n'iminsi nayo icyo mvuga mukiri muri studio azamuye intoki ku gitsina yakoze kuri mayo cyangwa reka da yazinjize mujemo imbere mo ndani muri sisiteme mu imbere yazinjize mu imbere ahubwo icyantangaje nuko twagiye no kurya kandi agiye kurya ubugari nkabura ntako arabyo mu hanyuma se urabyibajijeho ariko nyine ubwo yafashe yagusengeye yafasheho kuri gahunda twahise dushwa ntabwo yakomeje ahubwo nyine nahise nzikuramo ntabwo wahise ubishaka se ntabwo yakuzamuye isuka ariyo kumushaka umugabo icyo gihe nari mfite ikibazo cy'umwana wabuze ufite ubwoba ko ari umurambo cyangwa yenda ko yaba bamujyanye banamuriye urumva ibyo bintu ntabwo kubitekereza ahabera n'umwana mubi nta nubwo bibazaga n'ikibazo mfite ahubwo we yari kubiba byari ubwonko bwe mbese nabona ahise mbona ko ntabwo yampamagaye kubw'amarangamutima w'ikibazo mfite ahubwo yampamagaye kubw'amarangamutima afite azamushyira amanura neza ndani yinjizamo intoki neza urumva umuntu yagusengera wubumirije kumbe nyine nari mumirije ariko we yari akanuye ntabwo uko bisa kose ntabwo yari asinziriye studio ubwo yari ifunze studio yari yayifunze kuko iyi madama ari umudamu yari ari guteka ari mu mbuga yego Elize umva nari mukeneye Segimana Elize tujya tubona abwira abantu ko akubita abashumba abapotere ababishopu abaprofete avuga ko ari umuntu uvugana n'Imana uhanura usenga kirukana indwara atajya asaba amafaranga kandi atajya akora ibya ni iki kintu ubwo nturimo uramubeshyira ko ari muri studio byabayeho Segimana Elize rero ntabwo nanjye ubungubu ndamenye ikintu asenga nanjye nagiyeho mbona ari umuntu usenga asebye abantu mu rusengero abapotere ntimugasengera ntimukajya nkavuga ntitwabonye n'amazina yarababwiraga hari abantu bavuga ngo bagitwaza ngo basenga amadayimoni ngo ba Pastor Claude ngo bande benshi ngo hari umumama noneho yajya akunda kuvuga uwo mumama ngo ni Mignone umumama bita Mignone Apotre Mignone ngo Mignone ngo ahaye ibintu abantu bitenge ngo yangu ugize utengo kubera ngo ibintu byinshi ariko tukava se kuki akunda gusebanya kandi asenga tukava rero hari igihe umuntu asenga ariko akagera kamere yanze kureka dukomeze urugendo twe tugasenga twumva yuko ari umuntu akatubwira ubuhamya bw'ukuntu bamuteye ibyuma n'ukuntu bamuteye ibisongo mu nda agapfa akazuka twavuga tuti koko ni Imana yamutumye ariko biriya byose bikimara kuba ugize nabonye nta Mana yamutumye ahubwo afite agahu yiyorosa
sinzi ikintu akoresha umuntu wese umubonye akamukunda akamwiyumvamo ukumva ko asenga Imana ariko erize simbizi niba asenga Imana yego hari ikintu cyaje gutuma mbona ko adasenga Imana muri we nta muwagira kandi ni umuntu usebanya cyane kandi umuntu usenga Imana ntabwo asebanya umuntu usenga Imana niyo umuntu amukoshereje aramwegera ariko ntago amusebya ku karubanda cyangwa agasenga Imana ikamu mutima wo kwihangana ariko nta mutima wo kwihangana usenga Imana yarezagira twabonye azana abadamu ku Isaro TV bavuga kuri Mutabaza Apotre Mutabazi bavuga kuri Apotre Yongwe azana amajwi yavugaga kuri profete nyirinde kwe Ernest ukorera Kimironko hanyuma twabonye avuga ngo Minyone Apotre nkuko uvuze ngo yavuze kuri Minyone twabonye avuga ngo Apotre Minyone ngazanya amavuta yo guhirika abantu batari amavuta y'Imana avuga ayo magambo wowe muvuye muri studio nta mutima wagize ngo ubwire umudamu we byibuze uti mama paste mama mukozi w'Imana mama mubwiriza butumwa umugabo wawe uzamugira inama aya ahubwo cyakoza cyawe ari kuburushenye ntabwo byo bintu wabikora mu rugo rw'umugore rekareka iyo bivuze gutyo ushobora kubibwira umugore atihangana mukaba mwashwana cyagashitira n'umugabo aho ngaho uyu munsi wa none ibi bintu ndimo uravuga madam wayirize arakuzi mu rugo iwiwe madam wayirize turaziranye yewe tukimara no nibyo bintu bikimara no kuba nigeze no kumutumaho ngo aze duhure ariko umugore umugabo abimenye aramubwira ibiki bikibara kuri byo muri studio yakora ku gitsina azamurira ku gitsina umugore arambwira ati rero tuzahura yego nyuma yaho rero yaje kubibwira umugabo amubuza ko tugomba guhura ntabwo twahuye koko ariyo witwa Mukeshimana Vestina abantu bashobora kumva iki kiganiro bakagikurikira bakagira bati urimo urabeshyira umukozi w'Imana Elize w'umukiranutsi Elize usengera abantu rwayi bagakira Elize ukora ibitangaza Imana ikoresha ibitangaza ni ibihe bimenyetso bigaragara nabaye batanga buhamya uvuga uti kana karabizi oya ni bagende gake kubera ko kuvuga ngo umuntu uramubeshyera utazi wamaranga mutima cyangwa utazi ukuri buri ukuri ku muntu kuba mu mutima senga Imana Elize yaramukundaga kuko namukundaga mbona ari umuntu w'umukristo yego ariko yaramemukiye ari nacyo gitumye mburira abantu bose bakeneye gusenga batazajya babona abantu bose bari kwikumura cyangwa bari kuvuga ngo barahano cyangwa ngo barasenga umve ngo nabakiranutse ntabwo bose ariko bameze kuko nari mfite icyaka n'inyota byo gusengana na nsenga Imana Elise ariko ntabwo nari nzi ko ari umupagani bigeze hariyo senga Imana Elise n'umupagani ntabwo ibintu system akoresha ngasengera abantu ntabwo nyizi ariko n'umupagani pe ukuri ntabwo mubeshyera n'ikimenyimenyi yagiye ampamagara ku matelefone kenshi muri iryo joro umwana akimara kubura akambwira aterega ndashaka ko tuzaryamana nkamuhakanira kuri kw'Imana nkamubwa akambwira ryamfashe mpa amafoto cyakoza naje gukora ereri harayo namuhaye ko sirigeze mpa amafoto yambaye ubusa ariko nayo naje kuyasiba ariko warayafite ariko nayasibye Wera yabonye. Oya hari ahantu usiba telefone ugasiba kuri ntuzi. Amafoto igahita yasiba muri telefone y'umuntu yoherereje. Nayo akavayo. Buriya yarayabonye. Yarayabonye kuyareba ariko bwarakeye arindayasiba. Bwarakeye agiye kureba arayabura. Ndangije kuyasiba mwandikira message ndamubwira rero ibintu rero uri kumbwira ntabwo bishoboka. Naje nje gukizwa kandi sinabangamira umugabo wundi cyangwa umugore wundi. Ibyo bintu tubyihorere ninumva kwibana binaniye zashaka umugabo. Ko mwari muziranye se yarakuzi yakubonaga mu cyumba cy'amasengesho cyo kwa kabiri urumva ko bari baguhaye ni seta yo gucuruza amazi ku rusengero rw'inkuru ziza nyine karugira hari igikondo muri Kigarama n'umuyobozi w'urusengero pasteur w'urusengero pasteur Claude yarabizi ye pasteur Claude yanamuhamagaye mu kigano kimwe nigeze gukora mubaza iby'urwo rusengero kuki yagusabaga amafoto kandi sura yawe yarayizi yansabaga amafoto nyine ambwira ngo irari ryamufashe yari kurongora amafoto se hanyuma irari ryakaraga ntabwo mbeze ibintu by'abagabo uko bimubitwara uko mu birwanyu mu kontrola ntabwo nkuzi gusa yansabaga amafoto ambwira ati irari ryamufashe kuko na telefone yanjye yari telefone yo muri make make ariko yari ifunze ariko rekodi zijyamo ayo ma rekodi nayo yagiye asigara muri telefone yanjye urayafite ndayafite urayaduha ndayabaha nta kibazo uremewe hanyuma uyu munsi wa none Evangeliste Nsengimana Elize ni umuntu abantu bose bazi ko ari umuntu ukoreshwa ibitangaza usengera abarwayi bagakira uhanura wowe uragira uti
namubwiye ibibazo byanjye namubonye ku Isaro TV kuri channel yiwe hanyuma muhamagaye ambaza icyo mushakira ndakimubwira ambwira hasengera muri Kigarama Gikondo Karugira muntu nziza ngezeyo yari yabonye ko nahaje avuga ko ari umuntu ufite icyacyo ubusambanyi bituma amaguruka kwera iki nta wundi muntu yaba yarahagurukije byibuza ngo bigaragare ko nuko ngo niko niyo gahunda yikorera mbese abwira umuntu ati wowe uyu n'uyu n'uyu oya nsenga imana arize ikintu ikintu defoya iyo amubwiye ikintu ukagera mu rusengero ahita kivuga ntatinya no kuvuga ko amubwiye ngo mfite inzara ngo mpigihumbi iyo ugeze no mu rusengero ahita avuga ati hari umuntu ushonje ejo namuhaye igihumbi ko tubona ari umuntu w'umugabo usano wibashye se tubona bavuga kakize ntago abiceceka arahu ati haguruka kandi aba yabakuza bakubona ko waje ubwo rero kimara guhaguruka urumva ikintu abashaka kugira ngo bagufashe ikibazo cye niba abashaka no kugufasha ariko se kubera icyo aba yaguhagurukije mu bantu kandi mutabivuganye hari umuntu wambwiye ko ushobora kuba ufitanye nawe ikibazo maze kumenya ayo makuru ngize amahirwe urampamagara ko ageze sinari impuzi sinari no kukubona ngize amahirwe urampamagara umbwira ko wampaye amakuru ni umunyamakuru w'urugendo TV mwari mwavuganye wari wamuhamagaye nyuma aje ngo telefone yawe iza kubura ntimwabasha kubonana wo uyu munsi wa none niki cyatumye ibibazo byawe na Irize byararangiye cyangwa ibibazo byanjye na Irize ntago byarangiye ibibazo byanjye na Irize kuntu bitarangiye yahise afata amafoto yanjye ashyiraho amafoto y'ukoza Sony ambeshyira ngo ndifuga mami ngo naramuterese mu by'ukuri akarengane yankoreye amafoto yashyize ku kiganiro ayahise afata ko ari njye wamuterese avuga kuri shuga mami avuga ko ndifuga mami ko nyine namuterese urumva yego byageze gutya ndareba nsowe na Irize ko mbona uri muto kuri Irize wari kuba shuga mami gute hanje byaranyobeye ngo ukuntu uzabyumva ari ikiganiro yakoze aravuga ngo umugore yaramperese arampereta noneho yavuga ngo ibyo bintu naramuterese nuvuga ngo ni wowe yavugaga mu kiganiro ninjye yavuga mu kiganiro ko yashyiragaho ni foto zanjye aho akavuga ngo noneho ngo barantumye mu rusengero ngatekereza ukuntu nagiye mfite inyota n'inzara byo gusengana nawe wakumva yuko ngo bantumye mu by'ukuri nta muntu wantumye njye nari ngiye gusenga yego urumva nagiye ngiye gusenga yego ntabwo nari ngiye hari umuntu wantumye kuko nagiye nta muntu wundi maziranye nawe usibye wowe wenyine twe twavuganye kuri telefone yego nyuma yuko ayo mafoto n'ikiganiro gikoze ku Isaro TV gashyiramo amafoto yawe atambuka avuga kuri shuga mami ko wamuterese gutesha agaciro urukoza Sony nyuma yaho mwasabanye imbabazi cyangwa se byaje kugenda bite ntabwo twasabanye imbabazi kuko njyewe nkimara kubona amafoto kuri YouTube narababaye mburi kintu nkora gusa ayo mafoto ajya ashyira kuri YouTube yabanje kujya kundega kuri Ribu we yarakureze yabanje kundega kuri Ribu ngo namufashe rekodi rekodi aramamagara ambwira ati Vestine ushobora kumpa rekodi z'ibintu byose twavuganye ndamubwira ho telefone yanjye yarapfuye yakureze kuri Ribu ya hehe yandaza kuri Ribu ya Gikondo rero amafoto amarekodi nagufashe ntayo nagufashe ni telefone yagiye ibifata none se mwavuganaga wowe wabaga Gikondo kari we wabaga Gikondo njyewe nabaga mu Karumuna muri Bugesera cyatakureze kuri Ribu ya Bugesera nanjye nibajije impamvu yagiye kuri Ribu iwabo nkibaza impamvu ataje kundega kuri Ribu ntuyeho noneho na Ribu ikampamagara ngo ni nitabye nkibaza se ko ataje kundega muri Ribu iwacu akaba yagiye kuri Ribu iwabo ndababwira ati nta mwanya mfite nzaza kuwa mbere kuko kuwa gatanu amasaha yageze mfite umwana uri ku ishuri mfite n'undi umpetse izi saha sinaza yaramanutse n'umujinya aramubwira ati genda uzamutegereze ku wa mbere nibwo azaza yego yewe yaramubwiye ngo ndaguhana tike ko nabanje kubabwira ati nta matike yarakureze ayarandeza aramubwira ngo aramatike yarakureze arangije arakubwira ngo arwa tike yo kwita bari igikondo ariko numva ntigize amakenga arandeze aranampatike yo kujya kwita bakuri Ribu ndavuga nti ntabwo nabyizera ibi bintu nzaza ku wa mbere
abana narangije kubategura ko ari buje ku ishuri yaguterese kuri telefone rikodi urayifata kwerazi kafite umudamu se yubatse ari umukozi w'Imana kuki yajyaga yakuregaga kugira ngo rikodi bigende bite ntabwo ariwe wari wabivuze se neka da urumva yahagaze mu rusengero ari jujuta ngo hari umuntu wavuze ngo hano ni mwirukana ngazamena umuceri azamena umuceri mbere y'iteraniro ryose cyangwa wari warabwiye abantu kuzamena umuceri nakuza na sababu reka da ahubwo ashobora ko yaragize mu bwoba bitewe nuko twari twavuganye nkamuhakanira nkamwandikira message nkavuga ati ntago byakunda aravuga ati umuntu kubera akorera bizarangira agize ati ibi bintu abivuze ubuhamya bwikubise hasi No, atangira kubwira umuntu ngo barashaka kunyinyirukana. Uwo mu komite yarabimbwira, abimbwe ndavuga yase arashaka kunyirukana na kose. Uwo muri komite. Ya groupe nyine yo kwahiriza. Ndavuga yase arashaka iki? Ndamubwira rero nanyirukana yirize. Hari ibintu byinshi twagiranye ndatuza numva ko ari ibintu byo ari ibisanzwe. Numva ari ibisanzwe numva ari kwakundi satani tera umuntu ashaka kumugusha. Ariko yirize se umwana mwiza. Ndamubwira rero genda umubwire areka tubane neza. Nitutabana neza byose tuzabivuga. Yego. Kuko nta kintu nigeze mvuga kiwe. Ntabwo ari uko wari umwere. Ndavuga se ni ukubera iki? Yumva ko yangiye ndaho ngende namwihoreye. Nibwo yahise aza mu rusengero ariko wa kabiri saa saba. Icyo gihe yaje yitwaje n'amazi yo kunywa ntabwo yaguze ku isepe. Ntabwo yaguze ku isepe. Yaje yitwaje umugore niwe waje yamutwaje. Ngo ntazanamuroga. Ndakubwiza ukuri. Ejo nazanamuroga ngo ubwo ntawe dutangiye gushwana. Yego. Nese mbere yaho ko atari yarayazanye. Akumva ko nzamuroga nyuma yaho. Ndamubwiye ndatuze. Bibaye saa saba saa sita. Ati hari umuntu wavuze hano ngo nimwirukana azamena umuceri. Azamena umuceri se naramuterese. Ati yigeze kuntereta ndamwumvira numva amagambo afite ariko ndaje ndebane nawe. Ese natagenda azasengera abantu bari hano. Twese turikanga nka komite. Twagiye hanze twivana namo turavuga ati ninde muntu wavuze ko azamena umuceri. Ndababwira none se ko ngiye mugore uri muri komite. Ni gute muvuga ngo muri komite nayo babagamo? Nini ngiye ari muri komite ndi umugore gusa. Yari irerize yari yaragushyize muri komite. Yari yarashyize muri komite. None ibintu biroroshye. Yarashyize muri komite. None ndababwira tugeze hanze. Nashakaga icyo bitishimisha mubiri kugira ngo ube umuntu wo muri komite wujuje ibisabwa. Eka da, usibye na komite yari yarambwiye ngo hari umuntu w'umugespora ngo uzajya umpa amafaranga ngo mwishyurire umwana. Ariko amafaranga nategereje sinayabona. Cyangwa yarayamuhaye ashyira ku nzoka. Ntabwo mbize kuko iyo yamuhase yari kumbwira ngo yayamuhaye. Wowe uwo mudiaspora nta nimero ziwe wari ufite? Nimero ziwe naje kuzigira numva umudiaspora sinzi ibintu yambwiye kuko ubwo nyine ntabwo mbizi. Nanga kubyinjiramo cyane kuko buriya umuntu atakuguha ni inshinga ni umutima we ntabwo ari agahato. Yego. Nahise mvuga ni ibyo niba bibaye ari senga Imana yarize wamuje nawe nta mpamvu yo kuvuga ngo kuki utamfashije. Yego. Ufasha ko umuntu n'uburenganzira bwe kandi n'ubusanzwe narifashaga mu mbaraganye. Yego. Naramuretse ndamureka. Nyuma yaho akureze muri ribu ya Gikondo, station ya Gikondo. Ribu warayitabye ya Gikondo. Ribu naje kuyitaba se naje kwitaba byagenze bite. Yaramanutse uwo mwanya uwo munsi ntago yihanganye ahise agenda afata amafoto y'impimbano y'urukoza Sony ashyira kuri YouTube. Ngo naramuterese ngo narindaya ngo nigurisha ibintu nk'ibyo. Yakwise indaya. Akimara kubishyiraho nahise ngwa muri koma. Buri kintu nkora. Yego. Ndavuga uyu ni umupasiteri cyangwa. Ngo yereza si pasiteri n'umuvuga butumwa. Ese uyu ni umuntu ukorera Imana ni umuvugabutumwa niki ndikanga. Yego. Ndavuga kabone nubwo naba nashwanye nawe yakankoreye ibi bintu nubwo naba ndi indaya koko akanshyira kuri YouTube amahanga n'amahanga akanyita indaya. Ndavuga gukora icyaha bibaho ariko se ni gute umuntu yifata agashyira umuntu kuri YouTube cyangwa ufite ibiti ishaka utera abagabo ntajye uramenya utayitera umugore ataza kumbaza ati umugore atazambura. Oya, ubwo ngiye nta nubwo njya nkunda kugendera muri ibyo bintu. Yego. Urumva ngo yaramanutse yashyira mu mafoto. Oya, ntabwo nigeze kubikunda. Ukundana n'umuntu ukabuze ko mukundana mu mafoto ibi bibaho. Ntabwo ari ukuvuga ko neza indaya nzi ko n'indaya ijya kwicuruza ikajya gutega. Nonese niba ntarigeze nkora ibyo bintu ubwo urumva icyaha no kujya gukora akazi k'uburaya biratandukanye. Nonese urumva niba mwaravuganye wakakubwira icya mbere muri studio y'Isaro TV mwakoreyemo gahunda tekinike
yaragusengeye yakozamo intoki icyo gihe icyo niyo niho twahereye dushwana gahunda zigenda iyo tudashwana iyo tudashwana ari no kunyara ari kwa Afurika ari gukora akazi hanyuma ikindi hari amajwi twumvise akubwira ngo ngo arumva gushaka ngo arumva bishatse ngo aragushaka twabyumvise abantu turaza kumvisha amajwi mwavuganye hanyuma yaho ribu y'igikondo byakemutse bite Nimbo igikondo rero maje kumbwira ngo ni musaba imbabazi ngo nakosheje. Ndabwira se ikosa rikosozwe irinde. Nimba ayo majwi avuga nari nyafite katategereje kuwa mbere ngo nyazane. Ahubwo akiruka nkajya kunsebya kuri YouTube. Ni ukubera iki mutamubaza impamvu yagiye kunsebya. Nimbo ya gikondo nta kintu badufashe pe. Baranditse impapuro umugabo arisobanura nanye ndisobanura. Ariko icyaha kiramugonga arabibona ko kimugonze. Baratubwira ngo nidutaye bazaduhamagara. Mu byukuri ntago baduhamagaye. Ahubwo yaje gufata ikindi kiganiro cya kabiri. Agikubitaho. Aragikora. Aragikora. Ndavuga uko bisa kose rero uyu muntu bari kumushyigikira. Ni gute nabitabaje yandeze kuri ribu y'iwabo? Impamvu yandeze kuri ribu y'iwabo nuko yarazi yuko agasimba k'iwabo kamurya kakurundarunda. Agasimba k'iwabo nyuka kurya kakurundarunda. Niko bavuga mu Kinyarwanda. Niko bavuga mu Kinyarwanda. Urashaka kuvuga ko ribu ya gikondo bamubere babereyerize? Uko bisa kose nta kuntu batamubereye. Harimo ruswa se cyangwa? Ntago mbizi kuko ntayo nigeze mbona bahaha. Ko ribu ntabwo iryo ruswa. Nuwabikinisha yabihanirwa n'amategeko urumva yego ariko mu byukuri ntabwo mbese kuko ntabwo bigeze baducira urubanza pe ntabwo bigeze avanguye aratsinzwe cyangwa uyu aratsinze barambwiye ngo rero ngo urumva ngo ibintu niba bikomeje ngo wajya no kuri ribu y'ahandi ribu ya gikoro ariko bakubwiye niko bambwiye bose byari bibananiye umuntu uba uwo mu ribu bamwitaga ngo niba ari umuri baba mwitaga amazina ye ndayibagiye tumwihorere wo muri butumwihorere niba ngombwa ribu niyumva ikiganiro bakini kumenya abaza ariko narababaye kuko ntago yigeze indengano ribu ya gikondo kuko narayiregeye mbona nta kintu bikozeho kandi nari mbabaye icyo gihe pe akazi nahise ngahagarika ku rusengero gukora ndabireka nyimara kureka gukora naramwihoreye nyimara kumwihorera yahise ashyiraho ikindi kiganiro nk'umuntu ufite avantage nk'umuntu ushyigikiwe akimara gushyiraho ikindi kiganiro mbonye ribu zo hasi zitamfasha nese njya kimihurura kuri headquarter ndababwira mbabwira ikibazo nahuye nacyo kuri senga imana irize cyakoze baranyakiriye nubwo batinze kunsubiza ariko baranyakiriye ndanashimira rwose umukuru wawo naje guhamagara akambwira ati rwose humura bizakunda kuko byamaze iminsi mbona ukwezi kuri kubise mbona ukundi kugiye kuza mbambonye nimero y'umukuru waho hari kuri headquarter mba ndamuhamagaye arambwa ati tuzahurire kwa kabiri uwo muzi umuzi tujyahurira ubwo yitwa nde ntabwo muzi gusa namusanzemo kuko ni nimero y'umukuru waho natse barayima kuri kwimana banyereka biro ye biro ye ninjiramo icyo gihe nari mfite n'abana babiri bawe amashuri yari yatangiye yego ndavuga nituvayo ndahita mberekeje kuza ku ishuri ngo bajye kwiga nagezeyo ikintu yankoreye cyamucimishije yahise amubwira atayo mafoto yitabe wayasebye yahise ibyo biganira bisiba babwiyerize ko yitaba amafoto yaya n'ikigano yagisibye ibyo biganuka agomba kubisiba yarabisibye ntabwo byongeye kubaho kuko byari bimbangamiye cyane ubwo byari bimazeho igihe ariko nubwo byambangamiye babisibye urubanza rwarakomeje ntigeze aca bugufi ntigeze avuga ati ndasenga reka nce bugufi oya nta byo kuvuga mbese yarahanganye nk'umuntu uhanganye pe nk'umuntu uhanganye nk'umukristo yego nuko rero wari wajyanye n'abana babiri kuri ribu naye najyanye n'abana babiri ari mu gitondo icyo gihe no kubona amatike byari bingoye cyane kubera yuko nta kazi nari mfite abana bari bakeneye kurya ariko ndavuga ngomba kwigomwa nkajyayo kuko nta kundi kuntu byagenda yego agezayo umuvugizi wa ribu yaramfashije pe arambwira ati humura bizakemuka naritabye yarambwira ati bizakemuka kuko ngeze mu rugo nsanga bya biganiro Elize yabisibye ni umuvugizi wa ribu wakwakira cyangwa ni umuribu ni umuvugizi wa ribu wanyakiriye kuko nari nagendeye kuri randevuye umuvugizi wa ribu nashatse nimero ndamuhamagara amazina yura yazi amazina ye ntabwo nyazi ariko na izina rimwe niryo narubakaga ngo ni mura ni Ntsiyeri Tsiyeri Dr. Tsiyeri niwe wakwakiriye Tsiyeri ni byo zina nibukaga niyo waramuhamagara kwiyakira naramuhamagaye
ndamubwira ikibazo nagize mbamubwira ko nareze umuntu ara kuri headquarters ari gukweza ukagushize nta gisubiza ramba kuri wareze umuntu kuri headquarters kimihuru eh kimihurura yego mubwira nibaza dufitanye arambwira ati kwa kabiri uzaza kwa kabiri naritabye ndagenda imana kugeraho twara banyeretse biro ye hari ahantu ujya kuri reception bakakuyobora kuri nimero witabye nagezeho turabonana turicarana amafoto arayansaba amarecord arayansaba yari umugabo muremure mugabo utari mutoya cyane utari na muremure cyane niwe kabisa yego uwo niwe nasanzemo niyubaho imari mu mubiri niyubaho kuko yaramfashije pe yaramfashije numvaga hari igihe najya gusaba akazi ahantu najya kugasaba nkasanga naya mafoto wa muntu najya gusaba akazi arayafite hava ubusa aya mafoto azava kuri YouTube gute koko ni gute umuntu yitabaza inzego za leta ntizimufashe yego yaramfashije pe yaramfashije ko niwe watumye ayo mafoto avaho kuko muribo wa mbere waranyakiriye ntabwo yigeze amubwira ngo amafoto yakureho ahubwo twa yarampamagaye ngese ngo waza unibura mugasaba nimbabazi zice mu mategeko ndamubwira se ko atigeze ampamagara urumva ari njye wajya kumushaka ngo dusabane imbabazi ese hari icyaha mufite Dr. Murangira Bitsier niwe wahamagaye Elise cyangwa se yabwiye undi muntu ahamagaririza nimba ari wamuha ashobora kuba ari wamuhamagaye ahubwo ashobora kuba yaramuhamagaye turi kumwe muri biro ashobora kuba yaramuhamagaye turi kumwe muri biro nubwo ntabyibuka kuko urumva ntabwo ninjiyemo gutyo gusa nkareke kumbaza yego yinjiyemo narinjiye ahamagara na wa muribu wakiriye ikibazo cyanjye w'igikondo oya wo kuri headquarters wakimihura headquarters aza kugisobanura aza kumusobanurira kimara kumusobanura nyine yarambwa ati ngaho genda ndabikurikirana kuko yaragiye nkimara kugera mu rugo nsanga ibiganiro yabisibye ndavuga nti ntacyo amati cyanjye ntabwo yapfuye ubusa ahubwo hari akantu naje kubona kuri YouTube senga imana yereza yikomye uwo mugabo yamwikomye ngo yavuze YouTube ye nabi ngo yacano ariko nashobora kuba arabivuze ku bwa kiriya kirego nibura yari yabonye nari namushyiriye ikigo ntabwo yabuvuze gutyo gusa kuko icyo gihe twarabonanye ikirego cyane cyose ndakimwereka ndakimuhereza ukereka Dr. Tsiyeri umuvugizi akimara kumfasha nyine ngo ayo mafuta yakore kuri YouTube nyuma yo nza kubona nsenga Imana Elise nawe none ari kwikubanga ati nsenga Imana Elise ndakurega se umuntu arega umuntu arega umuvugizi wa Ribu ngo yavuze amakosa ye ndabireba ariko ndavuga nti iby'abantu ntabwo mbizi yaravuze umuvugizi wa Ribu turabyibuka hari mu mbwirwa ruhamye y'abanyamakuru aravuga avuga ibinyamakuru yavugaga abantu b'abapfumu b'inzoka bari bafashwe bafite inzoka utunyamasyo ibintu nk'ibyo aravuga ati abantu nk'aba ati ni nk'abandi bantu bavugana none usanga ngo barahanurira abantu ngo barakora ibitangaza ati ibintu nk'ibyo bashaka amaturo n'ibiki byose ngo tunamenye ko nabonye kuri YouTube nka Isaro TV atesari hano kandi ijambo umuvugizi wa Ribu Dr. yarengejeho ariko nsenga Imana Elise ako kantu akimara kukumva yarashakuje inyoni iri umuntu uza ntabwo isakuza hari inyoni zigiye zisakuza mu gitondo kare kare yarashakuje arasakuza nsenga Imana Elise ndavuga ati ariko uyu mugabo ubu koko umuntu w'umukristo wivuga ngo ni umukristo ajya kuri yo tuba agasakuza bene akakagera wowe wari uzi yuko ikirego kiri hariya ntabwo ibintu yavugaga ariko nuko nyine atanabivuze mu mazina yabyo yamubwiraga yabyari byo ni ukuvuga ngo Dr. Murangira Bitsier ahubwo yari afite amakuru ubwo yamubikiye ibanga yari afite amakuru amubikira ibanga ahubwo ni noneho we yivuyemo none bigiye ku karubanda yarashakuje kandi ibyo yamubwiraga nibyo usibye no kuvuga ngo nibyo ayo mafoto yashyira ntabwo wavuga ngo umugore yari amerese ngaranereta ndamwumvira nimba uri umukristo umuntu agatanya kukubwira ibintu byo guteretana kuki utamubwiye uti mu izina rya Yesu ngumukuru ahubwo ukamutega amatwi ngo uramwumvira ugatangira ngo ndabishatse natangira ngo irari ryamfashe yari gutokesha agakupana telefone yanjye ahubwo akanayibroka ahubwo akanshaka akansengera akavuga ati ngwino ngusengere ntabwo yari gukora ibyo bintu yari kunshaka akavuga ati ngwino ngusengere ufite ikibazo ntabwo naramwumviye ngo ndamwumvira ngo ndamukurura ngo amajwi ye nyuma yuko ubonye biriya bintu Elise ahangaye umuvugizi wa Ribu
bukeye bwaho akora n'ikindi kiganiro aravuga ngo dore bankenesheje agaragaza avugamo izina ry'umuyobozi wari wungirije wa polisi w'umumama w'umudamu w'umukomiseri w'umudamu wa mubari bungirije muri komisari ya polisi avugamo umumajoro w'umusirikare avugamo ribu avugamo RDB avuga ko aribo bamukenesheje avuga ko yari yarabuze n'indangamuntu yari yarimwe n'ubwe yari yarimwe na pasiporo urwandiko rw'inzira rw'abajya mu mahanga ibintu nk'ibyo kandi nyuma yaho mu bigano twari twaraje kubona ko ya travelinze yuri indege akajya Burundi ibintu nk'ibyo wowe umuntu nkubonye icyo kiganiro yakoze kuri ribu akagikora bukeye no kuri polisi wabifashe ute cyase nyimana no muteka mutwe nari narababaye akimara kumarabika ariko nabonye yuri inzego zo hejo ndavuga nishangiye ntacyo ndicyo reka nkorera ibyo ashaka pe wahise ubona kuri insina wahise mbona ko ngiye ndi insina ngufi aba sini insina ngufi ngiye nabonye ko ntacyo nkwiye kuvuga ni umuntu yaruri inzego za ribu akurura inzego za gisirikare akurura inzego za polisi nkanjye wo mu rutoki akurira RDB urumva ubundi ngiye nari kuvuga iki ariko urumva ko amategeko yakurenganiye umuvugizi yarakwakiriye yaranyakiriye ariko nyine ndavuga kuri nsenga imana yerisa navuga ko yanyuriye atitaye ku gakiza afite ariko noneho ngiye kubona muntu ayuriye n'inzego ngiye naravuga ngo nuko ndi insina ngufi ariko se ko yahangaye agahangana na ribu agahangara inzego zose akazirangiza uyu munsi wa none nibyo twarabibonye koko Elise abantu benshi bamufata nk'umuhanuzi ukomeye bakamufata nk'umukozi w'Imana udasanzwe avuga ko adaturisha mu rusengero baraturaga cyangwa ntimaturaga mu rusengero twaraturaga mwaraturaga ariko akantu namubeshyiraho mu rusengero twaraturaga amafaranga avuga ngo yagabanyije abantu akavuga ko yagabanya abantu ngo bayarye ngo nta n'icyicuma cyura ayabahase warabirebaga ntabwo urumva ngiye nicururizaga amazi kuko w'icyambere urumva ko yagusabiye amafaranga yo kugira ngo ugire icyo ukora. Njye avuga ko yansabiye amafaranga n'abantu bakavuga ko yamfashije ariko ntabwo yigeze amfasha. Bibeshye. Kereka abantu bakugira imbabazi. Yakoze nta nubwo ari n'imbabazi. Ni amarangamutima yabo yaje akavuga ati bo ku ruhande. Ariko ayo bamuhaga ureba ayo yaguhaye. Ntabwo nigeze nyabona rwose. Uyu munsi n'icyo kintu cyanambabaje ngo naramufashije ngo tumane amafaranga yo gucuruza. Ngo ayo mafaranga nayagumane ngo nshorere undi. Arashorera nde katigeza nshorera ese uyu imbere y'Imana wa aremereza umutima ko yigeza nshorera amafaranga ngo nkore icyo kintu ko kitamukomanza umutima ni gute avuga ngo arasenga agasengera abantu bakihana ibyaha atihana ibye abeshya amanywa ku manywa y'ihanga akabeshya n'isi yose akabeshya akayibeshya ari kuri YouTube uyu munsi nyuma yaho wavuze ko umudamu we ni wowe wahamagaye umudamu yaraguhamagaye wa Elise cyangwa ni wowe wamuhamagaye damu yaje kumpamagara arambwira ati se ibintu numvishe nibyo ndamubwira ati se ni ibiki wumvishe ati nyine numvise ibintu ku rusengero ngo nyine umugabo ngo yaraguterese ese ko kurabiza ati ndabiza ati wanyihereye ku majwi nkumva ukuntu abantu bateretana yego ndamubwira ati se wagiye ukabwira umugabo wakagutereta ukumva ukuntu atereta ni ntabyo mfite arambwira ati ariko ushatse wanyihera nanjye nkiyumvira ndamubwira ntabyo nguhaye nyuma yaho cyakoze naje kumubwira ni duhure amaso ku maso abyiyumvire apfamye uvuga ngo ndabimuha yego ntabyo namuhaye ntabyo wamuhaye komite yaje kujyayo komite nyobozi nyine y'icyumba cy'amasengesho baramubwira ati ariko nsengere Elise yego Elise ibintu wakoze birahari n'igihamya cyabyo kirahari komite uriya mugore yarihanganye pe ntago yakagombye kuvuga ngo ibi bintu yabivuze nta mpamvu natwe turabizi neza ko wamuteresa ahubwo nuko hari uwigeze hari wamubwiye ati ntabwo muvuze izina ati waramuteresa nubwo uri kubihakana ahubwo nuko yakwimye umujinya ufite nuko yakwiye yaza kuguhakira mwarabisoje aramubwira ati subune ntiwamubwiye ngo yimuke no mu Bugesera aze muri Kigali akwegera akabyanga yari wabikubwiye ati yakurushije agakiza ahubwo emera uce bugufi arabahakana arababwira ati reka ari kuriya mugore sinamutereta uriya mugore koko urabona ngiye namugirira irari mu by'ukuri ati ntibishoboka ataha ati reka twigendere twari tuje kukubwira ngo tubirangirize hano mu by'ukuri ibi bintu bitere kujya hanze kujya muri ribu ntago yari wo mwanzo abahungu arabagarama arabwira ati sinshobora gusaba imbabazi uriya mugore
sinshobora najye kundega cyangwa se akora icyo ashaka tuzaburana. Yego. Utubwiye ko wari uri muri komite hariya mwarahishyuraga cyangwa bahabaheriye ubuntu. Muri wa rusengero rw'inkuru za Rwakarugira nyine. Ba rusengero babanje kumuhera ubuntu. Nyuma yaho baza kumwishyuza. Ikintu cyatumye baza kumwishyuza rero bishobora kuba nyiri rusengero abonye abatura amafaranga menshi akavuga ati n'ubundi ubwo tutagabana hari yenda ariko amusoresha urusengero ku kwezi. Waba uzi amafaranga yamusabaga? Yamusabaga ngo niba ari 200,000. Magana abiri ku kwezi. Ngo ku kwezi. Ndumva ari ibyo twumva. Yamusabaga 200. Komite kiriya cyumba cyitwaga ngo ikize bundi. Nta zina cyagiraga ngo ni ku nkuru nziza gusa ngo barakize. Inkuru nziza ni izina ry'urusengero. Nta cyumba gusa nta cyumba nta zina. Nta byangombwa yarize yagiraga. Nta cyangombwa na mba rwose. Icyangombwa yari yarize gusa. Yari yarize gusa. Nta cyangombwa. Yego. Nyuma yaho nyuma y'uko wakiriwe n'umuvugizi wa RIB Dr. Murangira Bitsieri akagufasha waba warabajijwe muri RIB kuri dosiye y'ikirego wari watanze? Kuri RIB narabajijwe. Ndangije kubaza nyine. Byarangiye bite? Byarangiye mbajijwe. Birangira umwanzuro w'uko batwohereza muri pariki. Yego. Akimaritseri Murangira akimara aho cyakoze kumvugira kumuhamagara agakora ayo mafoto. Ntabwo yabizinditse ngo birangiriraho bahise bafata urubanza rwohereza muri pariki. Dosiye bayohereje muri pariki. Bayohereje muri pariki biragenda bicara bibaho kubera kubura amatike n'ibibazo n'ibiki n'ibibazo by'inzu no gukora nshaka iby'uko abana babaho. Sinongera kubikurikirana. Gusa nyuma yaho naje guhamagarwa n'umuprokireri amubwira ko ari we ufite urwo rubanza. Naje kumwitaba. Arambwira ati rero reka duhamagare Sengimana Elize. Nawe atubwire. Sengimana Elize nawe atubwire uko yabigenje kugira amafoto ashyire ku mbuga nkoranyambaga. Yaramuhamagaje. Aramuhamagara Sengimana Elize aritaba akimara kwitaba. Aramubaza ibibazo yamubajije. Se niyo mpamvu yatumye ufata amafoto y'umuntu w'umubyeyi ukashyira ku mbuga nkoranyambaga mutabivuganye? Ese aya magambo uvuga kuko niko byagenze? Yego. Sengimana Elize ibintu nabonye yisobanuye yarisobanuye ngo urabona ngo barandwanyaga ngo umuntu ngo bita runaka ngo abagabo ngo bari muri komite. Umuntu ngo bitaruna ni ngombwa kuvuga amazina yawe se? Nta kibazo. Abo bo muri komite nta kibazo. Hari ngo habarure Matezoro. Cyakoze n'abandi. Avuga yuko ari bo ngo bamurwanyaga. Abo muri komite. Ngo bo muri komite ngo bakamurwanya banyitwaje. Ese ndabaza baranyitwazaga baramubwira ngo genda uterete runaka kugira twuririreho ko nta muntu wigeze uvuga nibura muvuga nabi ahubwo ko bamugiriye inama yakanga kumva inama bakava ku rusengero bakajya gusengera ahandi. Bo baragiye bajya gusengera ahandi. Bagiye gusengera ahandi kuko yanze kubumva. Ni umuntu udahanwa, ni umuntu utumva inama, ni umuntu udashobora kugirwa inama. Mbese babonye bamugira inama byanze barikomereza bajya gusenga. Ni aba ADEPR bisubiriye nyine kuri ADEPR gusengerayo. Wowe ujya gusengera kwa Elize wari usanzwe uri umukristo? Nari nsanzwe ndi umukristo kuri ADEPR. ADEPR yahe? ADEPR ya Karumuna. Karumuna mu murenge wa Ntarama. Karumuna wambutse Nyabarongo. Kuko nabatirijwe na hariya i Kigali. Hara kuri Ntuzi muri mu Rukiri. Mu Rukiri ADEPR Rukiri. ADEPR Rukiri. Remera. Naho nabatirijwe. Matirizanye niho nakoreye. Yego. Uhamagawe na n'umushinjacyaha, uwo mushinjacyaha ngo niwo ku ruhe rukiko? Niwo ku rukiko rwa Nyarugunga. Nyarugunga hariya ku Murindi. Ku Murindi. Yakubwiye iki? Yarambwiye ati ndagira nyine urebe ibisobanuro umugabo yatanze. Narasomye ndasoma dosiye nsanga umugabo yashyizemo ngo abandi bagabo ngo niba ari bane ngo bamuri inyuma ngo bamurwanya ngo n'ikimenyimenyi kuba bamurwanya ngo ntabwo bagisengera hanasengera. Abo bagabo ni abantu basenganaga nawe? Ni abantu basenganaga nawe komite. Ngo none ngo uyu mugore ibyo ndega ngo simbyemera.
aravuga ati se ibyo wanditse nibura wabisinyira ndabibona ko impapuro yabisinyiye nyine arasinya aramubwira ati se aya mafoto yo ashyize ku mbuga nkoranyambaga biremewe ko ufata amafoto y'umuntu uko aza asana kwashyira ku mbuga nkoranyambaga wamuvuze nabi wamuvuze nabi aramubwira ngo dusenga live ariko yaramubeshyaga neza kuko twasengaga live uko ngenda ari rusengero nta muntu utaruzi ngo dusenga live ngo ibi bintu niba byikoreye ngo nyine ngo birayivunga urumva ngo bita bijya kuri YouTube ya majwi warayatanze nayo amajwi narayatanze n'amafoto byose mushindo cyayo yarayafite naribo bari bayafite bose barayafite nyuma yaho birangira gutyo bakubwiye iki nyuma yaho barambwiye ati ngaho rero ngo niba ese tubyoreze mu rukiko ndabwira nyine bigomba kujya mu rukiko harenganurwa niba nanubu atemera ko yankoreye ikosa kuko yaramunze yamunze umutima wose ibundi yanteye igikomere no kubana kibageraho kuko yarambabaje yaramemukiye cyane yanteye igikomere gikomeye ku buryo n'umuntu w'umupagana atagutera igikomere kimeze kuri icyo n'izihe ngaruka waba waragize nyuma yuko avuze kuri Sugar Mami agakora ikiganiro ko wamuterese nyuma n'ayo mafoto ingaruka narazigize urumva nta kazi nari mfite akazi nahise ngahagarika urumva hari ahantu nashaka kubaka ubushomeri bwaradukubise no kwirukanka no mu matike gutyo hari amabati nari mfite yego amabati ndayagurisha kugira ngo tubone uko twishyura inzu hari amatafari nari narabumbishije amatafari ndayagurisha kugira ngo tubone uko turya urumva na n'ubu buzima bukizunguruka yego sumva nyine ntago ari ibintu byoroshye nyine urumva ingaruka ntizabura imiryango ibiki ntabwo zabura ibintu nari yakoze ntabwo ari ibintu kwaka akazi hari naho najya kwaka akazi nasanga harimo umugore ati uriya mugore atereta abagabo b'abandi we nimumuha akazi hari n'uwampaye akazi none hari umugore arangije kumpa akazi anyemera akazi arangije kukanyemerera akimara kubona ariya mafoto aravuga ati mfite umugabo wanjye nanjye ntabwo yatazantwarira umugabo tuyo ni wa mugabo utwaragareka umugore anyuma akazi gutyo ariko ndabona ndi bujye mu kazi yari akeneye n'umukozi cyane nakemara kubona ibyo bigana avuga ati Sugar Mami atabirangiza ugasanga ndirimbye urwo mbonye moteri ntizongere akazi ndakareka nahise nanituriza nta hantu nongere kujya kwaka akazi ndategereza ndabona uko nibusa kose nimbona amafaranga nzongera nikorere gusa nanubu ndacyari mu rugo sindabona akazi ubuzima nyine buratugoye gutyo nyine ariko nawe ntabwo ndajya mu kazi watubwiye ko abana babiri aribo biga umwana umwe ubushobozi bwabuze bwo kugira ngo ajye ku ishuri uyu munsi wa none urabona azakomeza kuba mu rugo atajya ku ishuri ntabwo azakomeza kuba mu rugo ajya ku ishuri kuko ari no gukura ariko urumva nkeneye amafaranga kumujyana ku ishuri bivuga ngo wizeye Imana nizeye Imana kuko n'ubu tuzi ko tukiriho tutarapfa reba igihe ampagarikishije ku kazi n'ubu tukiriho nubwo bitugoye kutabona akazi neza wabiteye cyane rwose cyane n'ipfunwe rwo kuryo kugenda ahantu hose muri sosiyete urumva n'iryabura mbese yarampemukiye cyane kuko ibintu twirukamo ngo turasenga tubona abantu ngo barasenga tukiruka tubona abantu ngo barasenga tukiruka abantu twiruka mu nsengero tugende gake noneho abantu bafite abagore ngo barabohereza gusenga ngo ababishopu ngo barasenga ngo abapaniza abakozi b'imana barasenga abavugabutumwa ikintu cyakoze ngiye nabibwirira abagore bafite abagabo bagende gake mu nsengero z'abantu nk'aba bagenda bavuga ngo basengera abantu ngo bagakira kuko ntabwo bazi impamvu bibanda kuvuga ngo basengera abantu hari n'umuntu ugeze kubaza nsenga Imana irize mu rusengero hagati aramubaza ikibazo aramubaza ati se usenze udakoze ku muntu ntabwo yakira amusubiza ngo ni ko Imana iba yantegetse kuko kenshi yajya agasengera abagore mu rusengero ukabona mbese ibintu akora ntabwo ari ibintu byo gukorera imbere y'abakristo harimo abana batoya n'abantu bakuru no mu rusengero se yakoraga ku gitsina no mu rusengero arabikora birazwi cyane umuntu wasengiyemo arabizi no mu rusengero neza neza rwose ariko akaba agiye tumugira inama tujye dushaka kuri video se no kuri WhatsApp call bo abasengera ati ntabwo yaba arasengeye umuntu kuri telefone muri kumwe
Aya hari gihe abasengera basengeraga mu rusengero akabumvisha amasengesho asanzwe ariko abantu bo hanze akabashyira kuri telefone akabashyira kuri telefone turi gusenga nabo ngo basenge urumva ibyo ni ibintu bisanzwe ahubwo ikibazo twe twagiraga cyane hari gihe asengaga neza ukabona umudamu mukojeje isoni kandi amabere akanda hakora ukava rimwe twiyaza kwicara no muri komite turabimubwira se tujya dushaka ibitenge duhishaho ko hari ibintu se ukuntu usengera umuntu w'umumama tukabona biriya bintu waza ese wabyihoreye ati oya buriya niko Imana iba yantegetse nuvuga ngo mu yandi magambo ku buryo ashobora kugira n'ubwambure bukagaragara ese ubwo urumva niba asengeye umuntu akamukoraho imbere y'abakristo akamufata amara agacengezamo intoki ati mu izina rya Yesu ariko ko nzi ko Imana ikiza umuntu nta n'umuntu uzahana Imana ye umuntu avuga ati Imana yankijije itagukozeho itageze ite ese nuko ari cyo yamutegekaga ngo akore ku muntu wese amujyanye abantu hose ku mabere hose yaramukoragaho uwo gusengera hose agukoraho unipfa kuri umugore cyangwa uri umugabo hose cyangwa ugati muhumiriza umuntu mbona ari kureba muhita ahita asohoka asubira iwawe yabwira kumwese uwo yarebaga wese cyari ikibazo habaga harimo abantu bagenda bareba abantu bakanuye niba uri gusenga wagira gutya humiriza murakanura iki harimo abantu bagendagamo hagati kugira ngo bacungane n'abantu bari busenga bareba yego ari gusengera nk'umuntu runaka uyu munsi umuntu ashobora kwibaza ati Elize w'umuvugabutumwa Elize ukora ibitangaza Imana ikoresha ibitangaza ajya ku Isaro TV akabwira abantu ko Imana imukoresha ibitangaza ko ariwe mukozi w'Imana wenyine mbese kw'abandi bose amadini amatorero bose abayakubise hasi wowe ibyo bintu uvuga koko ni ukuri koko kwemewe uburibe icyo kirego yaracyakire cyuko yaracyakiriye kimaze n'igihe amezi agiye kuba atandatu amezi abaye atandatu icyo kirego cyakiriye senga Imana Elize niba senga rwose bagende gake bikubyansenga Imana Elize kuko ntabwo ndamenye ibyo nagende gake kuko ntabwo ari umukristo nimba senga ari umuntu agake aho se kavanga wasengera abantu bagakira hari abo twasenganye barwaye bagapfa hari abo twasenganye barwaye barembye ko yajyaga basengera ngo bakize ni kubera iki yego abantu bose simbizi byansenga Imana Elize ngiye ntabwo yego uyu munsi Vestina urumva ko wabonye ubutabera ariko nubwo biri muri parike ushobora gusanga yena dosiye yararegeye urukiko urumva ko umaze iminsi udakurikirana Elize abapasiteri benshi bamwe na bamwe ni iki wabasaba abakozi b'Imana bamwe na bamwe urabasaba iki abakozi b'Imana bamwe na bamwe nimba basenga by'ukuri bazi ko ari ibintu badasenga bitazwi bitari Imana nimba ari abakristo nyakuri ntabwo umuntu w'umupasiteri w'umupapa yakagombye gufata ngo akore ku mugore wundi cyangwa ngo umuntu w'umupapa afate umupapa mugenzi we amukore kuri sexe kandi bitemewe ari umuntu umugabo mugenzi we imbere y'abakristo uriya ni urukoza soni mu bintu rwose bitemewe ukoze umuntu isoni ngo ari gusenga ntabwo ari ibintu Imana yemera makagombye kugerageza nibura niba usengeye umuntu ukamusengera mu kinyabupfura muri discipline kuko n'Imana ntabwo ikunda akajagari yego ukamusengera utamukozeho kuko nimba ari Imana yagutumye gusengera abantu wakagombye gusengera umuntu utamukozeho atari uko umwambuye ubusa atari uko ukoze ku mubiri ngo Imana ntibwe iri bwumve ngo isengesho uteye oya ushobora gusengera umugore w'umugabo waje atabwiye n'umugabo akaba abonye kuri video wamusengeye umukozeho ese ubwaho ngaho buri umugabo aramutse afuha cyane akamwirukana waba wamusengeye ngo wibake cyangwa waba wamusengeye none se ubwo ni Imana yaba yagutumye cyangwa ni ikindi kintu kiba cyagutumye aho hagati uri umukristo uri umusengo umupasiteri mbwira icyo ni aho hagati uburi iki niba udashobora kubakira umuntu kandi utwa ngo urasenga wamenye Imana aho ukamusenyera ese ubwo muri urwo rwego uri iki ni ikibazo gikomeye aho nta gakiza gahari kenshi urumva ko
urumva ko ibyo bintu byarabaye kandi ibyo ari byo byose hari cyo usaba urasaba iki ubutabera bwa urumva ko parike ya Nyarugunga barakwakiriye ni byiza Imana ibahe umugisha kandi n'inshingano zabo mu gutanga ubutabera hanyuma niki usaba ku butabera bwawe hagati yawe na Elise ubutabera bwanjye na Elise nk'uko ribu yamfashije yarakoze yarakoze kumfasha senga Imana murangira ndamushimira ko yanyakiriye neza senga Imana Thierry Thierry murangira ntabwo ari senga Thierry murangira umuvugizi wari umuvugizi wari ndamushimira ko kuko ikira kigano cyangwa kimbangamije akimara kugisiba ndamushimira cyane kandi yaramfashije bijya no muri ribu bijya no muri parike muri parike nabo barampamagaye umugabo akomeje kwinangira umutima ariko mbere na mbere ya byose barakoze ko baramusibishije ari amafoto yarambangamiye cyane abasaba ko bakomeza kumfasha abona ubutabera nkwiriye rwose kandi nk'umuvugizi wa ribu agakomeza nk'uko yavuze ati abantu basenga biyoberanye bari abantu basenga bafata ku bagore bafata ku bagabo babambika ubusa babakubita hasi berekana ibitangaza bidakoreka Imana ntago ikubita abantu hasi Imana ntago ikorera mu kajagari nibareke gukoza abantu stoni ngo barasenga bareke gukora ibitangaza bitariho bitabaho bareke kwambika abantu ubusa bareke kubakoza stoni mbese Imana ntabwo ikora kuriya. Imana ntabwo ikora kuriya. Niba banabeshya nkuko bavuga ngo baracisha bagacisha imyo kugusengera ukwezi kumugakira ukundi ugapfa. Ntabwo Imana igukiza ngeje kwica. Oya. Nagiye mbibona senga Imana yereza abantu hagiye asengera ngo bahashira imisi bagapfa ngo Imana ngo yabacyuye ngo yabacyuye bejeje. Yego. Ese yabacyuye bejeje kandi yabagwengera bakejeje. Ikibazo gikomeye. Oya, nareke nimba ari nuwa yasengiye agakira ni Imana yari ishatse kumukiza. Ntabwo ari nsenga Imana yari yamukijije. Nareke kuvuga ngo yagiye asengera abantu ngo nubwo bapfuye ngo batashebejejwe. Niwe utangije ruse? Niwe Imana? Ntabwo ari we Imana. Nareka no guca imanza kandi z'abantu kuba abapasiteri ngo ntabwo basenga ngo bapasta Mignone ngo bagitwaza. Nawe ntabwo asenga kubarusha. Kuko asenga kubarusha ntabwo yakurirwa yigosora tuka abantu hariya. Nta muntu usenga utukana kuri YouTube. Oya. Yego Elise tumuzi kuri BTN yaragiraga ikigano cyitwa isoko y'umunezero. Nyuma yaho iminsi igenwe yaje no kugabanywa hari amakuru twaje kubyumvamo gutyo kuko ngo yavugaga amazina y'abantu bakubita hasi insengero makuru azavuga ko aricyo cyatumye n'ubuyobozi bwa BTN bugira uburyo bugabanya mu biganiro n'amasaha yakoreraga wowe ni iyihe nama utanga uragira iyihe nama abadamu bagenzi bawe n'abagabo abantu bose muri rusange mbese niki usaba abantu kubakitwara oya abantu basenga nibareke kwirukanka ngahantu barasenga bareke kubona umuntu ari kwigosora kuri YouTube ngo umuntu ni umukristo kuko umukristo nyakuri ntabwo yitaka yego umukristo nyakuri Imana yonyine niyo imushima yego ariko kwirirwa ukubona umuntu ngari kuri YouTube uyu muntu arasenga byukuri niba bigabanya amarangamutima kuko amarangamutima najyanye ibyo yankoreye narabibonye nibirindeje bitaza amarangamutima y'abatazabakora nk'ibyo amarangamutima yange yankoreye kuko bazagenda bajye gusenga bagira ngo bajye gusengana n'abantu kandi ari amasega aryana ntabwo abantu bose bigosora ngo barasenga senga Imana Elise ntabwo usenga ntabwo usenga uriya muyobozi pasiteri w'urusengero Jean Claude w'inkuru nziza wavuze ko wacuruje amazi uba no muri komite ya Elise baguhisete yo gucuruza amazi arakuzi aranze cyane naranze cyane umva hari n'igihe cyakoze yajyaga na Elise ari bunywa amazi nkayajyana mu gafirigo kiwa kamukonjeshereza muri firigo ya Pasteur Jean Claude yakonja nkajya kuyazana cyakoze ajya gakonjesha ya Elise yonyine ntabwo najyaga njyana y'amazi akajagari nayo Elise ari bunywe nkagenda nkayakonjesha yamkonja nkajya kuyazana numva nako natanze n'umudamu aranzi hari n'undi utuye inyuma wajya gumbikira ibyasigaye ngo niba ari mama mudamu w'umudi yakoni waho kwa uwo kuri urwo rusengero nawe sinibuka amazina ye ariko nawe yajyaga mbikira amazi rwose
uyu munsi twumvise ubuhamya bwawe bw'ibyakubayeho ushimiye ubugenza cy'u Rwanda ushimiye ubutabera kandi nanone uracyasaba ubutabera turibwira yuko ubutabera bw'u Rwanda ni ubutabera buha buri muntu wese uburenganzira akwiriye ibyo turabyizera hanyuma madamu Mukeshimana Vestina ni Vestina madamu Mukeshimana Vestina umwana ntiyiga uragira uti no kwishyura inzu ni ikibazo uterize yatumye yakubujije amahirwe reka tubwire abantu rero watanga telefone yawe hanyuma telefone yawe wayitanga kujya mutwishyira ku kiganiro eh telefone yanjye nayitanga ntacyo bitwaye nta kibazo wayivuga 0728 21 16 8 amazina nasanzwe ko ni Mukeshimana Vestine wayisubiramo 0728 20 21 16 8 yego uyu rero yitwa Mukeshimana Vestina atuye hano mu karere ka Bugesera hanyuma yasenganye yasegeraga muri ADPR Karumuna nyuma yaho abona Nsengimana Elise nk'umuvuga butumwa ku Isaro TV kuri cano yiwe nyuma yaho aramuhamagara amubwira ibibazo afite amusanga igikondo mu rusengero rw'inkuru nziza aho bita Karugira muri Kigarama Kicukiro nyuma aza kuvuga ibibazo bye mu rusengero kandi yari yabimubwiye nuko byaje kugenda baza kugirana ibibazo bituma baregana muri Libu dossier parike uyu munsi wa none aragira ati nabuze akazi nari nabonye akazi nkabura kubera Nsengimana Elise avuga yuko ngo yagerageje gukora yazamuye intoki mu gitsina amusengera muri studio yiwe ibyo byose ni ibitekerezo bya Vestine Vestine si ibitekerezo byawe ni ibitekerezo byanjye si wowe ubyivugiye njye mbyivugiye ufite imyaka y'ubukure ndayifite rwose waba ufite ikibazo cyo mu mutwe oya ntacyo uri muzima ndi muzima ibi ni ibitekerezo bya Vestine rero mukurikiraniye ikiganiro akaduko kandi musoze kino kiganiro turabuvisa n'amajwi baba baravuganye na Nsengimana Elise iyi ni Kaze TV Rwanda nge mwumva ni Pastor Claude Niyonzima kubwi Kaze TV Rwanda kuri kamera arashaka gusorezaho yego abantu Nsengimana Elise yijundika narekeraho kwijundika abantu arekeraho kuvanga abantu ngo batumye ngo atabona ngo ubwene gihugu arekeraho kwijundika abantu ngo batuma ngadasenga nkuko ngabishaka akura abantu mu mutwe akora ibyo akora abikuye ku mutima areka kugenda asambira abantu bose asambira abo mu nzego asambira abaturage asambira abantu bose icyo kintu nakireka areka kwikoma abantu kuko nta muntu atunze nta n'umuntu uryiwe nta n'umuntu uwegeze kujya kumubwira ngo ntaryame ntawe umubuje amahoro abwo ariko yibuze yego ibi ni ibitekerezo bya Mukeshimana Vestine wowe rero ukeneye kumuvugisha urabyumva urabubona n'uyu nguyu mureba ari live muramubona mu kiganiro amajwi nayiwe isura niyiwe ni ya Mukeshimana Vestine nimumubona rero ku kiganiro ndibwira yuko muramubona ukeneye kumuvugisha telefone ye ngiyo afite umwana utari mu ishuri yabujijwe akazi ngo na Nsengimana Elise kubera ko yari yakumukoze ikiganiro mwita shugamami biramubabaza cyane avuga ko ari indaya kandi atari indaya ati yigeze n'umunsi n'umwe ajya gutega ku muhanda siguvuze ntabwo ningeze niyandarika cyane aragikoze ko siningeze niyandarika yarambeshye cyane akira amagambo yuko za soni ntabwo aribyo murakoze cyane imana ibaho umugisha rero wowe udukurikiranye kuri subscribe like na comment press kuri kamera nge mwumva ni Claude Niyonzima hanyuma imbere ya kamera umutumirwa yari Mukeshimana Vestine